Abantu miliyoni baramukundaga, ariko nyuma y'ubwamamare bwe hari ubuzima bwuzuye amabanga. Ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa gatandatu 2009, isi yose yatunguwe no kumva inkuru mbi cyane. Icyumba cy'Ibitekerezo TV, aho tuganira ku iyobokamana, ubuzima, inzira y'inzitane ndetse n'ubuhamya. Kurikira Icyumba cy'Ibitekerezo TV buri munsi. Turabasuhuje mwese abakurikiye Icyumba cy'Ibitekerezo TV. Uyu munsi tugiye kuvuga ku mugabo ukomeye cyane wabaye umwami wa pop ku isi yose. Abantu miliyoni baramukundaga, amafaranga yari afite yari menshi cyane, ariko nyuma y'ubwamamare bwe tugiye kubabwira ubuzima bwe, uburyo bwari bwuzuye amabanga, uburwayi, ibirego ndetse n'urupfu rutunguranye rwashenguye isi yose. Ese Michael Jackson yaba yarapfuye bisanzwe, cyangwa hari byinshi abantu batazi ku rupfu rwe? Uyu munsi tugiye kureba ubuzima bwe kuva akiri muto kugeza ku munsi wa nyuma w'ubuzima bwe. Michael Jackson yavukiye muri leta ya Indiana tariki ya 29 Kanama 1958. Yavukiye mu muryango munini cyane w'abana 10. Se yitwaga Joe Jackson, yari umuntu ukomeye cyane, kandi uyu nguyu akaba yaravugwagaho gukubita abana be cyane cyane igihe bakoraga amakosa. Michael Jackson yatangiye kuririmba akiri umwana muto cyane hamwe n'abavandimwe be mu itsinda ryitwaga icyo gihe The Jackson 5. Mu ndirimbo zabo nk'iyitwa I Want You Back, ABC, I Will Be There, zabahesheje kwamamara ku isi yose. Ariko nubwo yabaye icyamamare akiri muto, Michael Jackson yavuze kenshi ko ubwana bwe butigeze buba bwiza na gato, kubera ko yagiye abura kenshi ibyishimo byo gukina nk'abandi bana. Nyuma yo kuva muri The Jackson 5, Michael Jackson yatangiye gukora wenyine. Aha akaba yarasohoye alubumu zikomeye cyane nk'iyitwa Thriller, Bad n'indi yitwa Dangerous. Alubumu ya Thriller yabaye alubumu yagurishijwe cyane kurusha izindi zose mu mateka y'umuziki ku isi. Yazanye imbyino idasanzwe yitwa Moonwalk, ibintu byatumye isi yose irushaho kumukunda. Yatsindiye ibihembo byinshi harimo na Grammy Awards nyinshi zitandukanye. Aha reka duhite twinjira cyane turebere hamwe ibintu bitangaje kuri Michael Jackson. Icya mbere, yakundaga kubaho ubuzima budasanzwe. Uyu akaba yari afite urugo rwiza cyane rwitwaga Neverland Ranch. Muri urwo rugo hari harimo pariki, hakabamo inyamaswa zitandukanye, yari afite gari ya moshi ndetse n'ibikinisho byinshi byagaragaraga muri urwo rugo rwe. Hari abantu bavugaga ko yashakaga gusubira mu bwana atigeze agira. Yagiye akoresha surgeries nyinshi cyangwa se kubagwa inshuro nyinshi ku maso ndetse no ku zuru, ibintu byatumye abantu benshi bibaza impamvu yahinduye isura ye. Yarwaye indwara yitwa vitiligo ituma uruhu ruhindura ibara kubera kwibagisha inshuro nyinshi. Mu myaka yakurikiyeho, Michael Jackson yagiye ashinjwa ibirego bikomeye cyane byangije izina rye. Hakaba hari ibirego byo guhohotera abana byamukurikiranye cyane kandi inshuro nyinshi. Uyu mugabo wabaye icyamamare gikomeye cyane yagiye arwana n'imanza igihe kirekire, kandi nyinshi muri zo zagiye zimusigira ibibazo byo kubura amafaranga ndetse no kwiheba. Nubwo hari abamwizeraga ndetse n'abamushinjaga, izo nkuru zakomeje gutuma ubuzima bwe burushaho kuba bugoye. Nubwo hari abamwizeraga n'abamushinjaga, izo nkuru zakomeje gutuma ubuzima bwe burushaho kujya mu kaga. Mu mwaka w'2009, Michael Jackson yiteguraga ibitaramo bikomeye cyane byitwaga This Is It. Ibi bikaba byaragombaga kubera i London mu Bwongereza. Abafana benshi bari bishimiye cyane kugaruka kwe. Ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa gatandatu 2009, isi yose yatunguwe no kumva inkuru mbi cyane, kubera ko ahangaha Michael Jackson yasanzwe iwe i Los Angeles atari guhumeka neza. Yahise ajyanwa kwa muganga ku bitaro bya Ronald Reagan UCLA Medical Center. Abaganga icyo gihe bahise batangaza ko yapfuye kandi ko byatewe no kuba yanyweye imiti myinshi yo kumusinziriza cyane, ariko batangaza ko byagizwemo uruhare rukomeye cyane n'umuti witwa Propofol. Uyu muti yari yawuhawe na muganga we bwite witwaga Conrad Murray. Nyuma yaho urukiko rwaje guhamya Conrad Murray icyaha cyo guteza urupfu rwa Michael Jackson kubera uburangare bwo kumuha imiti mu buryo butujuje amategeko, bagashinja uyu muganga we witwa Conrad Murray ko yagize uburangare bukomeye cyane ubwo yagiye kuri telefone akamara umwanya munini hanze, hanyuma Michael Jackson bikaza gutuma afata imiti myinshi akayiha, bikaza kurangira n'ubundi igize ingaruka zikomeye cyane ku buzima bwe, akarinda n'ubwo ahasiga ubuzima. Nubwo yapfuye, Michael Jackson akomeje kuba umwe mu bahanzi bakomeye cyane babayeho mu mateka y'isi. Indirimbo ze ziracyumvwa kugeza uyu munsi. Ese wowe ubona Michael Jackson yarapfuye bisanzwe cyangwa hari andi mabanga atarajya hanze? Andika igitekerezo cyawe muri comment, utubwire uko ubyumva, utubwire n'ibindi wifuza ko twazakubwira. Turabashimiye mwese abafashe umwanya wanyu mugatega amatwi Icyumba cy'Ibitekerezo. Mukomeze kugubwa neza kandi mukomeze kugira umunsi mwiza aho muherereye hose. Njye ni Nshimiyimana Emmanuel, umugaragu w'Imana n'abantu.